Zakunywesha ufite akandi gasha Musurushi bikikandi byakubyaga nimugoroba none se umva mubwire shiri yawe ukuntu umunyeshuri yanjye nkabumva hanyuma se ukungira ibintu by'amafaranga uko nageze yakura ariko wanyuma ajyaga kunenda utazi ko uzayirira koko nawe rero waba utegereje igihe n'ubundi hari kubura iminsi mike ngo dusoze ibintu byo kumbwira ngo kunyutisha amafaranga uzi ko nta mfite kuyakura ntawe wabonye ihangane hanyuma wowe wige njye kurera umwana wose gutwita byatuma utiga ubu ukomeza wige nta kibazo mwana zatuma niga nyine nkajya njya ku ishuri n'umwana numva ibyo bintu byashoboka nawe waba wihanganye pe ntawe waba uri kungora igihe ushakira amafaranga yo gukuramo inda kandi nutanayamba ashaka abandi baranga oya da mbasheri ibintu byo kuvuga ngo ugiye gushaka ahandi hantu yakura by'ubu byibagiwe basumba nkubwire sibyo mashiti ati ndagukunda mana ibintu byo kumbwira by'ungu ugiye gushaka ahandi hantu uyakura byo byibagirwe byikuramo kuko nyagasani we sheri my love genda gukunda byanyabyo byo gupfa igiye kurya kinana gupfira mutima sibyo reka ngiye nshakisha ukundi kuntu tubigenza ariko ibintu byo kujya mu bandi bantu byo mani byibagirwa umubwire sibyo reka ndagukunda shu so ntabwo wibona basi my sweetheart arega niwe wenyine ubundi ku mutima niwe muntu wenyine umuhangayikishije byo kumbwira ngo ugiye kujya mu bandi Rusi ye kukuzanira umufasha Sisoko mubura mu butaka kuwa gatatu muteze gahunda mukabona n'amakuru mufite se arenga agiye kugenda agiye kujya kureba papa Alenge abe come ebiki Alenge rero ni ikigoryi ati gute rero habaye ikisuki kandi ugira amagambo wowe ndabivuga nyine
urifata ukajya gushakisha papa. Uwo papa manza ngwe kuri gushaka niwe mubi kurusha ngaturi. Bitwaye iki se ubundi? Ariko umugabo muruta mama ninde? Ye manza ngubwe ko ahantu ugiye ntabwo uzigera ubona agahinga ko guceceka uzarukurira. Bede ariko uri umuntu mukuru wowe wakwifata imanza wakwihitira musibye. Yes. Uragiye bajya baragenda kandi ari n'umuntu mukuru wakwifata imanza. Yes. Ahubwo uvuga gutyo. Tebira kuri zabyirengeye. Mishwiriwe. Ari ngutegereje ijanga rero ku muryango rusengero. Mubikize. Nzi twapfuye. Kutakimvugisha. Ni karitsiye ko none dusigaye duhura. Nabyo nuri kugendera hakurya. Sinzi ibibazo wagize. Sha, kibazo pe. Impamvu zanjye. Ahubwo reka nze ngwibaziriza. Uriya buntu wagira gutyo. Akaguza miliyoni 10. Miliyoni 10. Ufite miliyoni 10. None 10. Rasifite se? Wazimaze iki? Yepeka mutumishi. Ngiye bazimaye nakuzuyaza nabindi bitekerezo. Nahita ngenda mu kibaya. Ngahita magura n'undi ngatera mu rusengero rwa danje. Nubita mu rusengero rwize ngatera mu projecteur. Undi abayoboke bakaza bisuka gutya. Icyo kintu nayamaza cyambere. Babisa ngabasarura mifaranga. Asimura na kindi kintu mu buzima bwawe watekereza. Uretse ibintu kuvanga insengero. Hose mutumishi ikindi kintu iyindi mikorere iri. Usibye kindi kintu kizibagiye natekereza. Nukugenda ngagura agakoti keza nkaka. Ubundi namara kwamba bahita ngura Benz Mercedes. Nanjye ngagenda nyikaraga mbese nk'abandi umva ko nanjye nayitwaye. Nakindi nayamaza nicyo ngicyo. Ibyo ngibyo. Gusa umwuga umwe umushinga guri muzima gurimo nuguye. Tumisha ari kuri boss. Basi sura yafite ngo buyanije mwereke. None cyuma. Uri waye ubona umuntu imbere yawe. Afite amafaranga kandi bisaba ngo yatware. Wakora iki? Kumutumisha witangura amayiti mu nzira. Yewe usibye niba ngagenda ngamuhambisha neza ngamugura isanduku nziza n'imodoka byose bakamutwaramo. Ubundi abasigaye ngabashimira ngavuga ati amaye urushoro. Nisi niki kuri amayiti mu nzira. Naki. Ariko mutumishe umva ntugiye kibazo. Ngiye imiti zaba cyose muri hafi. Nkuko mukaritse twabanaga. Ubundi bikomeze tubana cyo naki. Mpenzi, binadamu gusa mpenzi mwana wanjye wacyandakariye erega biriya nabikoze n'umubyeyi kandi nanyine mvanze pe ahubwo hari ikintu nshaka gusaba pe ngo usubire ku ishuri ni ukuri Kubise impamvu se ariko umupira ukuntu ari umuhanga uzana amanota meza none ngo ugiye kuva mu ishuri koko. Erega mama ibintu uvuga wumve ko bitanashoboka binamba
ati se kubera iki? Ibaze nk'umuntu yigeze kumbana ngende mu muhanda ndi kwirukana, imvura iri kunyagira, ndi kurya inyanda, umuntu tukicarana ku ntebe y'ishuri, ntabwo yambara nk'umunyeshuri, yambara nk'umusazi. Mpenda byumva papa wabaye, ariko bira byose byirengagiye, sibyo? Ndakwiriye nzakora igishoboka cyose kibaye akusubire ku ishuri, sibyo? Mama, ntabwo byakunda. Yari gufite inkovu wanteye. Igisebe kirakira ariko inkovu ntabwo ikira. Kandi inkovu ikomeza kwishima, iragira igaturika. Mpenzi. Wapi umva nta makuru yanjye. Sheketa ari he ko namubuze? Sha wimbaza ibintu bya Keti nawe ntabwo nzahari. Why? Maze mfite ngiye birandenze buri. Ndi kubona. Ahubwo se mva mubwire. Sha arenga ngiye mfite ibibazo mwana. Mfite umubebe nateye. Ariko umubebe yeza kunsura muri geto mwana. Dukire iki ni kura bizi natwe ibintu by'abahungu. Manuka kizimbabwe. Nta nakundo umunkoresheje. Umubebe nza kumutera inda. Iwabo ntibamwirutseho. Amufata nkamujyana mu cyumba cyanjye. Mama ntabyo namubwiye, papa ntabyo namubwiye. Burimba nibaza ngo nibaramuka babimenye nzasobanura iki. Kandi none ikindi gikurikiyeho arabyuka akagenda ajya ku ishuri nanjye nkabyuka ngenda. Ajya ku ishuri? Shabe ngiye nuko. Sure. Mwiga mu kigo kimwe? Shama wajya ugabanya ibintu by'ibibazo byinshi wowe Winnie ntabwo umuzi. Oh my god. Winnie. Winnie nyine. Winnie nzera twete. Yo Shagira vama ni buri ibintu birandenze. Okay, Fra, sibyo? Wenda buri wese afite ibibazo bye nibimuhangayikishije. Cyane. So rero akazi ndagafite. Kandi karimo n'amafaranga ariko nyine gateye gatya. Sibyo? Njye kohereza ifoto kuri WhatsApp. Sibyo? Noneho wowe ugende unshakire umuntu. Reba. Reba n'umuntu. Fone yawe izanye. Reba n'umuntu. Sibyo? N'umugabo se? Wowe ikintu uri bumenye. Nahana tuye gusa. Uriya ni papa wanjye. Byoroshye. Sibyo? Noneho nuhamenya uzaza uhambwire amafaranga yose ushaka nzayaguha ukemura ibibazo byawe. Turi kumwe? Turi kumwe. Akazi kankora neza. Cyane rwose ngiye none nkubwire. Ni mu minsi mike ugatubona nabigukoreye. Okay. I believe you. Sibyo? Sawa. Kandi hangana. Okay. Karaba. Sha. Okay. Karaba. Ni mu buzima ndashaka mumfashe ikintu ngo gikomeye. Tugombye ni kuba umugabo y'amafaranga na Emi. Ubuzima ni intambara, buri wese afite uko ayirwana, agahitamo n'intwaro yakoresha. Ipfundo we, ipfundo ry'ubuzima, ipfundo we.
ipfuye